Baby, chérie, ngo bimeze gute se? Allo, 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 allo. Oui, ndi kukumva. Hey. Ah, none se chérie, umeze ute? Ye, umushenzi arimo arandyana ibyana, kanze nkwereke. Nanjye neza chou, uri hehe se chou? Nari nasohotse gatoya. Ah, nari nagiye ahantu nyine kuryoshya nyine z'abakiri, ukuntu tuba tubayeho neza, ya tuba tubayeho neza nyine, ya, kuryoshya ni ibya mbere. Uyu museguzi utsure. Sigara fugatse kunyendereza nanone. Allo? Ase kutavuga? Sohoka mwese ariko vuba nine. Sarambwiye ko wagiye muri, sarambwiye ko wasohotsera. Ariko se petit frère, ugarutse kunesha umutwe none wangegera wakigoryi, wacitse ubundi nkerera icyaha nyine. Chérie, urumva ukuntu byari bigenze rero, iyo urebye, ariko ntari ntabirenze. Okay, rero ubwo ni chérie, uriye se guza utsure? Uriye guza utsure? Nari ndi mu gikari gatonya hano, hari utuntu nari ndi gukora. Ako se man, igihe wanereye nturarangiza. Yakoze chérie, ndagusura kandi numva uri muri we. Iyo ndayibiteye. Urinda wose umana ibyombo wabyogeje. Wongera kumvangira, ndabomoreye watermelon yawe. Ah, sawa, nemeye. Rero ngukumbuye buriya, ureshyaga nk'abakinnyi ba basketball. Aye, none ejo bundi kumva genda bite? Nimba ari match yihe kipe? Nimba ari REG, iyi REG na APR wa basket, none niboneye baby shit twese uri gukina basket muremure w'ini. None ubwo iyo mwitegereje, oh, hari igihe twahuye ngira ngo wanditse amamera ku mutwe, uri kumva iyi baby ni umuntu ariko nyine gusa hose ubundi ni wowe. Ikigabo cy'igikwere niko batoranyariye wayanditse. Aha, sinari ko nkunda n'umugabo nyafurika nigendereza. Akusigira ubundi urashaka iki? Ase nawe twumvikane kutongera gutebeka. Nkatereta se ndabuze basi se, byibuze urashaka iki? Waretse kunderanja man, ko buri wese agira umuvuno n'uburyo ashakamo ibyo yishakiye. Waretse nkiteretera umwana man. Ah, sawa, nemeye. Ubundi se ubundi reka nkubwire, uri kumva, njyewe narakubwiye ngo uri mwiza, sibyo? Uri mwiza, none ubu se mana we bigereranywa n'ifaranga. None bana nkikubona bwa mbere, kumva siko nzi ko ni ukwezi kwa mbere, ni umushahara wa mbere w'umukozi wa rushumeri. Kereka nkubwize ukuri, ariko se nawe ntukambihire, ariko nyine reka nkubwire, uri umwamikazi w'isi, uri iki? Reka nkubwize ukuri, ukumva number one mu bakobwa, sibyo? Urabihakana se? Urabihakana nyine baby? Buriya nibyo nahoze mubwira, ubundi uri umwamikazi wawe, sibyo? Ibyo ngibyo n'ubundi bwo nshaka kubimenya. Mwahimbanye abamikazi n'abami, ibyo tubireka, amata y'umwana yagiye. Ayo nanyweye. Urabyizeye neza ko arimo? Yego. Ah, ubwo ni mwe mwayanyweye. Aha, yayanyweye gute yari asinziriye? None se umwana yasinziriye ntabwo yonka? Nubwo yagiye arayafata isinziriye, aronka nk'uko yonka ibere. Yesu we, n'ibiryo bya petit frere mwabiriye. Yesu we, ibiryo by'abantu. Ariko nawe chérie, ni ukunezerwa ngo petit frere wasanga yaje saa 6 akongera kabiri. Ni ukuri, genda ubike isafuriya ntabwo. Nindandira ibiryo. Petit frere ugaragara nkaho ari we wabiriye, ntiwandira ibiryo ngo bigwe. Ora ora guys, imeze gute se? Uyu munsi ni igihe Nsabarondo Comedy. Uyu munsi rero mbazaniye promosiyo. Icya mbere ariko reka mbabwire, ndabakunda cyane pe. Ndabakunda kandi mbashimiye support yanyu, mbashimiye ko mukomeje kutwereka yuko turi kubana mu bihe byose, yaba mu byiza yaba mu bibi, turi kumwe kabisa. Yo, ninjye Nsabarondo mwenyewe, ninjye Blue Sky, ninjye manager wa Blue Sky TV. So, ngiye kukubwira rero wowe utari wakanda subscribe kuri Blue Sky TV, kanda subscribe. Wewe wayikanze si ngombwa kongera kuyikanda kuko ikorwaho rimwe gusa. So wowe ukomeza rero kuduha like, waduhaye kandi subscribe, umunsi nkuzaniye promotion. Niba ufite ibikorwa byawe ukora, ukaba ufite ibintu byawe ushaka kubigeraho, ukaba ufite business yawe ushaka kwigeraho, imiryango kuri muri Blue Sky TV irarangaye, ubu ni waza irakinguye. So wowe rero ushaka kwamamaza muri Blue Sky TV, hamagara ino nimero ikurikira: 0791714069. Ndabakunda cyane kandi mbashimiye ko mukomeje gufata. So watwandikira kuri Instagram yacu rero, ni Blue Sky 250. Kuri TikTok yacu ni Ivan Kai 571, hose ukande follow. So turagushimiye rero ukomeza kudukurikira, ukomeza kudufollowinga, wakanze subscribe. Kwamamaza ni ubuntu, ubu ngubu promosiyo ni ubuntu, ku kwezi kwa 9 kose ni ubuntu. Ukumva wowe icya mbere ni ukuba ufite video. Niyo waba nta video ufite, turabigukorera, wishyura amafaranga yo gukoresha video yonyine, ariko ubundi ni ubuntu. So ndabakunda cyane rero, sinabona icyo mbitura kirenze urwo mbakunda, kandi namwe mukomeje kunyereka ko munkunda. Mwah.